muraho dore ibibazo bikomeye ku buryo birenze imitekerereze yacu, ahubwo uretse kugenekereza, kwiyumvisha no kwizera, naho ubundi nta muntu n'umwe wabasha kubisubiza. Urugero, Imana ni iki? Ninde? Atuye he? Yabyawe nande? Ese ni umuntu? Ni ikintu? Ni umugore? Ni umugabo? Yaremye ijuru n'isi n'ikirere, yabiremyeyo ihagaze he? Ndakurahiye ntihazagira ugushuka agucacarika ngo afite ibisubizo by'ukuri yabonera ibimenyetso n'ibizibiti. Niyo mpamvu abarushije abandi ubwenge mu kubisubiza babihiniye mu magambo abiri: mystère sacré, amayobera matagatifu. Ibyo bikarangiriraho, noneho urya ikijumba, umwumbati n'umuceri akabirya, ahasigaye akiryamira kuko ibyo birenze ibyo yashyira mu bwonko bwe. Umusangirangendo wacu rero ati, ese mbere yuko abantu batangira gusenga Imana iyi yitwa iyo mu ijuru, ubundi basengaga iki? Mu gisobanuro cya nyacyo, Imana ni iki? Ihurira he n'Imana z'Abagereki, Abanyamisiri n'abandi? Nyuma yo kuzenguruka amacenga n'imikwaju ya politike mu biganiro bisobekeranye, ni mucyo noneho duhinire ku ngingo igoye tunasubiza uwo musangirangendo wacu amayobera yitwa matagatifu, nuko amafufu n'amafaranga bidufubike. Mu ivuriro Everlife nahivurije umwijima, mpivuriza n'iby'amabanga y'abashakanye, bankoraho riraka, n'abahanga pe. Nyuma yo kugira ikibazo cy'imisemburo mike, bandangiye ivuriro Everlife, ndarigana baramfasha, icyo kibazo kirakemuka. Nyuma naje kujyana n'umubyeyi wanjye afite ikibazo cya hypertension, ubu ngubu ni muzima. Nashishikariza abantu bafite ibibazo by'imisemburo bigatuma batabyara, bigatuma imihango yabo itaza neza nk'uko bikwiye, kuba mwagana ivuriro Everlife bakabafasha. Murakoze cyane. Ivuriro Everlife rikorera Nyabugogo rimaze kuba ubukombe mu Rwanda no hanze yarwo mu kuvura indwara bakoresheje imiti y'ibimera kandi itunganyijwe neza mu buryo bw'ibinini, poudre cyangwa liquide. Hari abadogiteri batandukanye bagufasha, kandi cyiza nuko aho waba uherereye hose ku isi imiti yakugeraho, cyane ko bakorana na DHL. Mu ndwara bavura twavugamo nk'iz'imyororokere zose, kurangiza vuba no kubura ubushake, indwara zifata abadamu zose, igwingira ry'igitsina, indwara nk'umwijima, diabete, amara, igifu, asima. Abifuza kuva ku biyobyabwenge nabo barabafasha. Ku bindi bisobanuro wahamagara cyangwa ukandikira muganga. Everlife, icyizere cy'ubuzima. Ngaho rero, ubundi mu bisobanuro twashyira muri siyanse, Imana twayisobanura dute? Nyakwigendera Professor Covington Scott Rittleton yari umwarimu wa sosiyete zo hambere anthropology i Los Angeles, California, muri kaminuza ya Occidental College. Mbere yo kwitaba Imana, yasabye isi yose kumutera inkunga agahigira hasi hejuru icyo gisubizo, nuko company y'icapiro rya Marshall Cavendish bamurundira amadolari azunguruka inyandiko z'imyizerere yo hambere, haba mu Bugereki, mu Misiri, mu Buhinde, muri Iraq. Nuko mu 2005 asubiza icyo kibazo mu gitabo gihebuje mu myemerere y'isi Imana, Imanakazi n'ibya gakondo, God's Godness and Mythology. Ku rupapuro rwa 378 na 379 niho yahinnye asobanura neza Imana. Yaranditse ati, iki kiremwa muntu cyita Imana mu mazina atandukanye agendana n'indimi zitandukanye twabisobanura gutya: Imana ni ikinyabubasha cyizerwa n'ukemera ko gifite imbaraga zisumba ibintu n'abantu. Iki kinyabubasha kigashyikirana n'uwukizera binyuze mu byitwa amasengesho, baba barebana cyangwa batarebana, ariko akizera ko kimubera ibisubizo haba mu bibi n'ibyiza. Imana yagiye cyangwa zagiye zihindurirwa imigirire uko ibihe n'ahantu byagiye bisimburana. Ni mu gihe ibyiyobera ritagatifu ry'inkomoko y'Imana y'iki gihe byo nk'uko twabivuze bigoranye kubitendera ikirari, gusa bagiye kure nka Thomas Aquinas na St Augustus, bo bagahamya ko Imana iri hejuru y'intekerezo n'ubushobozi bwacu. Kubera iyo mpamvu ubushobozi bw'imitekerereze yacu ntibwabasha kugeza aho Imana yatangiriye ibaho cyangwa aho yaremye ibindi iri. Bati, niba Imana ari we muremyi wacu, ni gute twabasha kuyisobanukirwa? Kuko niba natwe turema ingorofani, isahani, intebe n'ibindi, ibyo byahindukira bikagira ubushobozi bwo kutubaza uko natwe twaremwe. Ibyo ntibyabishobora, nk'uko natwe tutagira nyine ubushobozi bwo kubaza umuremyi wacu. Inshingano z'ingorofani ni ugukora akazi yakorewe, ntiyanabasha kumva ururimi rw'Imana yayiremye, ariyo muntu. Kuba abantu tutamenya inkomoko y'Imana si uko nta bushobozi twabigirira, ahubwo nuko Imana yo muri iki kibariro cyacu ibasha gusobanurwa mu bitekerezo gusa. Niko bimeze, kuko isobanurwa nk'itagaragara, ntifatike, ntihagire umenya aho ituye uretse icyitwa ijuru ritazwa amerekezo yaryo, kandi rifatwa nk'iryatekerejwe rigashyirwaho, kuko nta muntu n'umwe wigeze arigeramo ngo agaruke gutanga ubuhamya bw'ukuri bw'uko risobanurwa mu bitabo nka Bibiliya. Iyi yifashishwa n'Abakristo, Tipitaka y'Ababuda, Korani y'Abayisilamu na Analects y'Abaconfucius.
nubwo mu ikoranabuhanga ryose dufite none tutabasha gusobanukirwa amamuko nyina w'Imana naho iyo Mana yahoze, kuko mu mateka n'imihindagurikire y'uko abantu bagiye bafata Imana bisa nk'aho igitekerezo cy'Imana cyatangiriye ku Mana zizwi zigaragara, ijuru ryazo rizwi, kugeza ubwo igitekerezo cyagiye gikura ubisika bigeze mu cyafatwa nk'Imana igezweho itagaragara. Hari umwanditsi w'umuhanga cyane mu by'imyizerere witwa Karen Armstrong. Uyu mu 1993 yanditse igitabo akurikirana amateka y'Imana n'imyizerere cyitwa A History of God, maze mu iriburiro ry'inyandiko ye arandika ati: kuva mu ntangiriro z'imyemerere y'icyitwa Imana, abantu bagiye bafata Imana bitandukanye, gusa byatangiye bayifata mu ishusho y'abantu bazwiho ubuhanga runaka, abo bakitwa Imana, ahandi bagafata Imana nk'ibintu by'amayobera biba ku isi, ibibumbano. Ahandi henshi bafashe izuba, ukwezi, inyenyeri n'ibinyarumuri nk'Imana, ku buryo icyo gitekerezo cya nyuma ari nacyo cyakuze kigenda cyaguka kugeza kivuyemo Imana yivugwa ikamamazwa nk'isumba ibindi byose. Ariko nyuma y'ibindi binyejana by'imyaka byitezwe ko iki gitekerezo cy'Imana yizerwa n'igice kinini cy'abari ku isi nacyo kizavaho gisimburwe n'iyindi gutyo. Gusa biragoranye cyane ko abantu babyumva, kuko n'abantu bariho nko mu Bugereki cyangwa muri Misiri yo mu bihe by'Imana zabo nka Horasi, Zewusi, Arisisi n'izindi, ntiwari kubumvisha ko hazabaho izindi mana zizasimbura izo zabo. Unabazuye ntibabyemera ko byabaye, kimwe n'uko natwe tutakwemera ko Imana iyi abenshi dutekereza, dusenga kandi twizera ko umunsi umwe izaba itakigezweho. Aho mureke tugendane neza. Ibya Karen Armstrong by'uko amateka y'igitekerezo cy'Imana, uko abantu bagiye bafata Imana n'imigenzereze yabyo byagiye bihinduka kuva ku Mana zifatika kugera ku mayobera, ibyo ni ukuri kwambaye ubusa. Kuko muri sosiyete zabayeho mbere y'umwaduko wa Yesu Kristo n'ubukristo bumushingiyeho, igitekerezo cyitwa Imana yo mu ijuru ntaho cyari kizwi, kuko ahubwo hirya no hino ku isi hariho Imana zigendana n'imico, imibereho, imigirire n'ibindi bibera muri sosiyete runaka. Urugero, Abanyarwanda bakagira icyo bita Imana zabo nuko bazisenga, Abakongomani bikabuko, Abagande nabo bikabuko, kugeza no muri za Amerika, Aziya, hose bari bafite Imana zitandukanye cyane niyo dufite kuri ubu. Nk'ubwo dufatiye urugero nko kuri Misiri yo hambere, Ubugereki n'Ubuhinde, bose bari bafite Imana zagendanaga n'imbaraga, amateka, ishusho n'imigirire ijya kugirana isano n'ibigaragara ku Mana y'ubu. Gusa itandukaniro rikaba ko Imana zabo zari nyinshi, zikaba zigaragara, zizwi, ariko by'umwihariko zishingiye ku muco n'ibintu by'ingirakamaro. Nk'ubwo Professor Emeritus Wilkinson Richard, impuguke ku mateka yo hambere mu Misiri, yamaze imyaka 25 yiga ku kibazo cy'Imana z'Abanyamisiri ndetse abihwanisha n'Imana z'ubu. Byatumye mu 2003 yandika igitabo The Complete Gods and Godnesses of Ancient Egypt, maze asobanura neza ibyari byo. Yahamije ko Abanyamisiri Imana zabo z'ingenzi zari zishingiye ku mugezi wa Nili, kuko na n'ubu niwo bafata nk'ishingiro ry'ubuzima bwabo. Ati: mu mana zose z'Abanyamisiri, iyitwa Hapi niyo yari ihuriweho mu bwema n'ubukaka, kuko yafatwaga nk'umugenga w'umugezi wa Nili, ikaba umuremyi wawo, ikagenzura uburumbuke buwushingiyeho, ikanatanga amafi n'ibindi biribwa byose byawukomokagamo. Ahubwo ngo niyo yagenzuraga imyuzure n'imiraba yawo. Ibyo wabisoma ku rupapuro rw'117 rw'icyo gitabo cye. Nubwo bemeze bityo, kuko Abahinde baha agaciro ibyo kubyina, urukundo n'ubugeni bwabyo, bo rero bemera ko Imana iruta izindi zose kandi iyo kubaha no gusengwa ari Krishna. Iyi ikaba Imana y'urukundo bigendana no guteretana, aho hafi hakaba Imanakazi yitwa Saraswati. Iyi ni Imanakazi y'umuziki n'ubugeni, iyo nayo ikubahwa cyane kandi igakundwa n'ababyimariyemo. Ni mu gihe mu mico y'Abagereki bo bagiye kure mu by'ubuhanga n'ubufindo bwa filozofiya, bigatuma bagira Imana yitwa Apollo, ibigenga ikanabihundagaza mu bantu. Mu Rwanda nabo kuko ibigendanye n'ubuhigi, ubuhinzi n'ubworozi byari bizwi kurusha ahandi, uzumva Ryangombe ihuzwa n'ubwo buhigi. Gusa hano hakaba umwihariko wo gukekeranya ko hariho ikindi kinyabubasha cyagenda mu mujyo w'Imana idafatika nk'izo. Izi Mana zidafatika nazo zagiye zihererekanywa mu rugendo rwo gukopera, naho bamwe bumvaga abandi bafite Imana runaka, abandi nabo bakazarema Imana isa gutyo, kugeza ubwo abatuye isi baje gukopera Imana y'Abayahudi. Bikemezwa ko byatangiye ubwami bugari bukopera Imana z'Abanyamisiri, kuko zari ziri ku murongo mu nshingano zisobanutse. Nk'ubwo mu kinyejana cya kabiri nyuma ya Yesu, umwanditsi w'igihangange w'Umugereki Antoninus Liberalis yanditse inyandiko izwi n'abanyamateka yitwa Metamorphose mu 1992. Umunyamateka Francis Seloria asemura inyandiko natwe tugeraho mu rwo twumva. Mu gice cyayo cya kabiri agaruka ku isano ry'Imana y'Abagereki n'Abanyamisiri, yavuze ko Abanyamisiri bamye bafite Imana yitwa Anul, abandi bakavuga Anulis, Anhel cyangwa Anulet. Iyi ngo yari Imana y'intambara, kurwana no guhangana, ku buryo ingabo zerekezaga hose zagombaga kubanza kwiyambaza iyi Mana.
ngo abagereki nyuma baje kubishingiraho badukana imana bise Ares nk'imana y'intambara n'akanyabugabo ko kurwana. Kugira ngo twumve neza uko imana zagiye zihererekanywa ziva mu Misiri kugeza haje kuvamo igitekerezo gisa n'igihuriweho cyitwa imana imwe, nubwo abenshi tutabyumvikanaho ariko byareberwa nk'ubwo ku mana imwe uyihuza n'iz'ahandi. Urugero, abanyamisiri bari bafite imana yitwa umugenga w'izindi mana yitwaga Osiris, bakemera ko iyi yari umugenga w'ibiri ku isi ubariyemo n'umugezi wa Nili, ikaba shefu w'izindi mana, ikaba umugenga w'urupfu no kuzuka, igatanga uburumbuke n'ubugenzuzi. Ni mu gihe abagereki bo baje kwadukana imana isa n'iyo bayita Zeus. Iyo yari umwami w'imisozi ya Olympus, Zeus yari umutware w'izindi mana zose z'abagereki. Abagereki bahamyaga ko Zeus ari we mutware w'ikirere. Mu gitabo Alehol Bernard Koch yasohoye mu 1925 akakita Zeus ku rupapuro rwa mbere, yavuze ko abagereki batigeze bashidikanya ko Zeus ari ukubita nk'umurabyo n'inkuba, akaba n'umugenga w'ibihe, akaba umucamanza ndetse n'umugenga w'ubutabera, akarenzaho rero ko umugenzuzi w'isi n'uburumbuke. Bernard Koch yemeje ko mu migirire ntaho yari ataniye na Osiris w'abanyamisiri. Gusa Zeus y'abagereki yo yaramamaye ku buryo yaje no kwandikwa muri Bibiliya nk'imana yigeze kubaho ikomeye cyane. Gusa abayahudi bo bakayita ikigirwamana. Ibyo wabisoma muri Bibiliya mu gitabo cy'ibyakozwe n'intumwa igice cya 14 umurongo wa 12 kugeza ku wa 13. Abagereki bagiraga n'imana kazi yitwa Hera, ikaba imana kazi y'abagore n'urubyaro, urushako ndetse n'umuryango. Hera yari umugore wa Zeus, ubwo akaba n'umwamikazi w'izindi mana zose. Umugore n'umugabo bagombaga gutambira Hera ibitambo birimo n'inka kugira ngo urugo rwabo ruburwe amata n'ubuki, umugisha, babyare hungu na kobwa ndetse n'ibindi. Aha naho byemezwa ko Hera yaba yaratiwe ku gitekerezo cy'imana kazi yitwa Isis yo mu Misiri. Isis yari umwamikazi w'izindi mana zose, akaba umugore wa Osiris. Isis nawe yafatwaga nk'imana kazi ishinzwe umuryango ndetse agatambirwa ibitambo n'umugore n'umugabo kugira ngo babone urubyaro. Poseidon, uyu ngo yari mukuru wa Zeus. Byemezwa ko mu butware bwose bw'imana Poseidon yakurikiraga Zeus mu gitinyiro ku misozi ya Olympus, kuko nko mu 2012 umwanditsi Peter Black yasohoye igitabo yise Water Drops Celebrating the Wonder of Water, maze ku rupapuro rwa 40 agira ati: Poseidon ni imana y'amazi, ibiyaga, inzuzi, imigezi n'amasoko, byose bishingiye kuri we mu ishusho y'abagereki bo hambere. Ngo imyuzure za tsunami, imitingito n'imihengeri niwe wabigabizaga bamugenjereje nabi. Imijyi yose yahoraga imutambira ibitambo birimo ibimasa n'amafi yo mu bwoko bwa dolphin kugira ngo atazabaterereza umujinya w'umuranduranzuzi. Mbere y'uko umurobyi yegura ubwato n'urushundura yabanzaga kwambaza Poseidon kugira ngo amurinde ikibi cyose mu nyanja. Usomye cya gitabo twanyuzeho cya Professor Covington Scott Littleton, aguhamiriza ko abanyamisiri nabo bari barigize kugira imana yitwa Seti. Iyi ngo nayo yari umuvandimwe wa Osiris. Seti rero akaba umugenga w'amakuba, imidugararo n'ubugenzuzi bundi busanzwe, ku buryo ngo yaje no guhangana n'umuvandimwe mu ntambara y'ibiciye bigacika, bombi bapfa ubutware kuko basaga nk'aho bajya kunganya imbaraga. Ibyo biri mu nkuru igendana n'igitekerezo n'ubundi cyo guharanira ubutware hagati y'imana z'abanyamisiri. Ibi nabyo biratangaje kuko nabyo ibyo byo guhanganira ubutware mu mana bigaragara ko byatangiriye mu Misiri bigakomereza mu Bugereki ndetse bikambukiranya n'ubu mu guharanira ubutware nk'uko twabyumvise hagati y'imana na Satani mu bitekerezo byo muri Bibiliya. Reka tubanze tubyumve. Nyakwigendera Professor Johann Christoph Jan Assmann, wiswe wa mbere mu Badage mu gushakisha, yemeje mu nyandiko The Search of God in Ancient Egypt ko kera mu Misiri habaye imana yitwaga Osiris, ariko ikagira umuvandimwe wayo witwa Seti yari yarahawe ububasha bwinshi cyane. Uyu rero yaje kwikuza, yireba ubushongore n'ubukakagambirira gukora kudeta y'igitse Osiris ndetse ashaka no kumwivugana amuca inguma, ariko Isis umugore wa Osiris arahagoboka. Ahubwo umuhungu wabo bombi witwaga Horus niwe waje gucungura rubanda bose nyuma yo kurwanya Seti akamutsinda, maze akadukana ibyiswe impuhwe z'ikirenga ziri mu butabera, amahoro, umunezero n'uburumbuke bwiswe Mat. Ibi Professor John Christoph yabikubiye mu gitekerezo abanyamisiri ngo bita Osiris Myth ku mpapuro z'120 kugeza ku 125 za kiriya gitabo cye. Intambara z'imana z'abagereki zo zagiye kure, zizamo no guhirikana ku butegetsi kugeza habonetse ikiswa amahoro y'igisigane. Hari inyandiko iri mu za mbere zaba zarigeze zandikwa yitwa Theogony. Iyi yanditswe n'umugereki witwa Hesiodus, ayandika agaruka ku guhangana hagati y'imana z'abagereki, ariko mu kuyitangira atangira bari inkuru ijya gusa n'iyaje nyuma kugaragara mu gitabo cya Bibiliya, cyane cyane mu gitabo cy'Itangiriro. Impamvu tuvuga ngo nk'iyaje nyuma kugaragara muri Bibiliya nuko inyandiko ya Theogony yanditswe mbere cyane ya Bibiliya, ku buryo ariyo mu kinyejana cya 8 mbere y'ivuka rya Yesu n'amaza y'ubukristo. Mu nyandiko ye Hesiodus yagize ati: mbere na mbere hamyeho imana imwe rukumbi yaremye byose. Iyo mana yitwaga Uranus. Abagira ikibo bakemera ko Uranus yari ikirere, ngo uyu Uranus yari umwami w'ibyariho byose, akagira umugore witwa Gaia wafatwaga nk'ubutaka bw'isi yose. Aba ngo bari bafite abana 12, gusa ngo umwami Uranus aza kumenya ko umwe mu bana be azamuhirika ku ngoma,
maze ahitamo kubakura mu kirere kuko ariho ubwami bwe bwabarizwaga, abohereza ku isi. Ibi ntibyashimishije umugore we Gayiya, maze aza kugambana na bucura bwe Koronisi, amuha inkota ya mugi, nuko aturuka mu isi azamuka ikirere kugeza yijombye se mu bugabo. Umwami Ranisi ahita yamburwa ubutware n'umuhungu we gutyo. Koronisi yahise aba umwami w'ibiriho byose asimbuye se. We na bakuru be ubwami bwabo babwita ubw'abatitans, ariko ise nawe aramuvuma ati, nawe uzahitanwe n'uwo wibyariye, wumva uko bimera. Umwami Koronisi yahise ashaka umugore witwa Leya, gusa ibyo se yamubwiye ko nawe azahitanwa n'uwo yabyaye bikomeza kumubuza amahoro. Nuko aza kwigira inama y'uko azajya abyara umwana agahita amumira bunguri, maze Leya yabyara umwana Koronisi agahita amumira. Ibi byaje kurakaza Leya, maze agambana na nyirabukwe Gayiya. Nuko agiye kubyara umwana wa bucura ajya kure mu buvumo amubyarirayo ndetse amusigayo. Umwana bamwita Zewusi. Uyu yakuranye imbaraga zidasanzwe, aba inkuba n'imirabyo byo mu bicu, akagira amahane n'umujinya w'umuranduranzuzi. Ngo yaje gutera papa we, abanza kumukuramo bakuru be bose yamize, maze bahita bamwigumuraho, niko kwiyita aba Olympians. Bajya no kwiturira mu misozi bise Olympus. Ngo Zewusi amaze kubona amaboko, yaje gutera papa we n'ubwami bwe bw'abatitans abifashijwemo na nyina Leya, nyirakuru we Gayiya na bakuru be, maze abasha gusenya ubwami bw'abatitans mu ntambara yamaze imyaka 10 ikitwa Titanomaki. Nuko afata papa we ajya kumufungiraho mu isi ya none twita mu kuzimu. Abagiriki bo bakaba barahitaga muri Tartarus. Byose birangira Zewusi abaye umwami w'aba Olympians, abyara abana ndetse n'abakuru be barororoka, buri wese amuha ububasha ku isi yagengaga, ngo bajye bagenzura ko ku isi hari amahoro, uburumbuke n'ibindi. Niyo mpamvu kuva kuri Poseidon umuvandimwe we n'umugore we Hera, ndetse mu Bugereki yari yarahashyize izindi mana nyine zo kumufasha kugenzura ibiriho byose. Nk'ubwo twihuta cyane ariko mutarambiwe kuko gusobanukirwa ari ukwigengesera mu kumva, twavuga ko Abagereki bagiraga imana yihariye y'intambara yitwaga Ares. Muri cya gitabo Theogony Hesiodius yemeza ko Ares yari umuhungu wa Zeus na Hera. Iyi mana ngo niyo yagenagaho amaraso azameneka mu Bugereki, ikaba imana y'umunyamujinya n'ihohotera, ku buryo izindi mana zose zo muri Olympus zayangaga urunuka. Ares yari ifite ikirango cy'ingabo n'umuheto, igatabaraho rukomeye kandi igahora mu bushyamirane n'uyendereje wese. Uretse mu mujyi wa Athene, ahandi hose abasirikare bagombaga gutambira ibitambo Ares mbere yo kwishora mu rugamba urwo ari rwo rwose, maze nawe akababera nk'urumuri rubamurikira mu mwijima w'intambara. Zeus ngo yamuhaye izo nshingano kuko ngo ikibi n'ikiza gikenewe muri rubanda. Athena iyi yari imanakazi y'ubuhanga, ubwenge, siyanse ndetse n'ibigango byose by'amaboko. Iyi manakazi kandi yarizweho gutanga ubuhanga n'amayeri yo kurwana. Ikongera kuba umurinzi w'umujyi wamenyekanye nka Athene, kugira ngo uyu mujyi witwa gutya nabyo byakuwe ku izina ry'iyi manakazi. Ngo haje kubaho urugamba hagati y'Imana n'Imanakazi zirwanira kuyobora uyu mujyi wari w'amabengeza, nuko birangira Athena atsinze kuri finali Poseidon, maze yegukana kuba umutware w'umurinzi w'umujyi wamwitiriwe Athene. Aphrodite iyi nayo yari imana y'urukundo n'ubwiza, ikaba umugenga w'ibyishimo, amarangamutima, ibyifuzo n'akanyabugabo. Abagereki bifuza urukundo, abakundana, abifuza guhirwa n'umunezero, bazaniraga ibitambo bigizwe n'indabo za roza, utunyoni tw'amabara n'imbuto z'agatangaza, bagatura imanakazi Aphrodite, nayo ikabahundagazaho ibyiza byose nk'uko babyifuza. Ngo Aphrodite yari umukobwa wa Zeus, ariko atabyaranye na Hera, bigatuma Hera ahora amwanga urunuka, ku buryo byaje kuvamo n'intambara yakitwa kirimbuzi. Nubwo bigoranye kumva ibyayo kuko hari ababifata nk'umugani, ariko dore incamake y'iyo ntambara yashamaje abanyamateka. Mu gitabo nacyo gifatwa nk'umukurambere w'inyandiko zose cyitwa Iliad, cyanditswe mu kinyejana cya 8 mbere ya Yesu, umwanditsi Homer yasobanura imbarutso y'intambara yaciye ibintu mu Bugereki bw'icyo gihe hagati y'Abagereki bo mu bwoko bwa Spartan n'ubwami bwa Troy. Abivuga muri iyi nkuru ngo imanakazi Hera na Aphrodite zahoraga zihiganwa ubutwari. Imwe iti ninjye mwiza, indi iti nkurusha uburanga, naho hirya imanakazi Athena nayo iti mwese mbona mwigiza nkana kuko mbasumbya byose, ubwiza, ubwenge, imbaraga n'igikundiro. Ibintu byaje gukomera, nuko izi manakazi zijya kureba Zeus umwami w'imana zose z'Abagiriki ngo azikiranure. Zeus abuze uwabera kuko Hera yari umugore we, Aphrodite akaba umwana we, agakunda Athena, atumizaho Paris igikomangoma cy'ubwami bwa Troy ngo azaca urwo rubanza. Nuko umwamikazi w'Imana Hera kibyumva asanganira Paris ati nuhamya ko ari nge mwiza nzaguha Aziya yose n'Uburayi.
naho Atena ati wowe vuga ko ari njye nzaguha imbaraga z'igitangaza ndetse nongereho n'ubudahangarwa bwo kwihindura umwuka. Imanakazi Aphrodite we yaciye ruhinga nyuma araza aramubwira ati wemeze ko ari njye ufite ubwiza, nzakugororera kuguha umugore mwiza usumbye ubwiza abandi bose bo ku isi, kandi nzahaherereye afite ubwiza utakwibuza kandi utigeze uca iryera. Nyuma yo kubitekerezaho, Paris yahamije adakanja manjwe ko Aphrodite ari we manakazi ifite ubwiza bw'igitangaza, ahita anahabwa ikamba ry'ubwiza muri Olympus. Paris nawe abwirwa ko umugore mwiza yasezeranijwe ari Helen, umugore wa Menelosi umwami w'Abameselian, akaba umukobwa w'Abaspartans. Barindwanye zaciye ibintu, nuko Paris ajya kumuzana amwibye Abagiriki bo muri Meselian, bihita biba imbarutso y'intambara karundura yamaze imyaka 10 ikitwa Trojan War. Byari birangiranye ubwami bw'Abatroy bwa Paris burimbuwe burundu. Amashyi menshi kuri Homer n'igitabo cye Iliad. Iyi ntambara tuzayigarukaho mu buryo bwihariye ni mu bishima. Birashoboka ko uri kumva twabivanze, ariko turacyari gutendera ikirari cy'ukuntu igitekerezo cy'Imana cyagiye gihererekanywa kugeza tugeze kuri Bibiliya n'ibindi bitabo bivuga Imana nk'uko ujye yumva tuyikubwira. Gusa ni n'iby'agaciro kumenya neza ibyabanjirije ibyo byose kuko byagiye bisubirwamo. Dukomeje rero, Abagereki bigiriraga n'indi mana y'abahigi, ikaba imana y'ishyamba n'ububaji. Artemis yari imana yubashywe kuko yari ifite n'ububasha bwo kurinda uwayambaje, ikaba imana y'ubusugi no kubyara. Ikirenze kuri ibyo, niyo yari n'umugenga w'ukwezi kumurikira bose mu mwijima. Iyi manakazi ngo yari umukobwa wa Zeus yabyaranye n'umugore Leto, ikaba imana yari ifite ibirango by'indogobe, inzoka, umwambi n'ukwezi. Abahigi bose bayikundaga by'igitangaza kuko ngo niyo yabahaga umuhigo n'icyizere. Apollo iyi yari indi mana y'Abagereki, ikaba imana y'izuba n'urumuri. Apollo kandi niyo yagenaga iby'imitekerereze, filozofiya z'Abagereki, ikaba umugenga w'ubuhanuzi, ukuri, ubugeni, umuziki n'ubuvumbuzi bwa gihanga, ikaba ari nayo yavuraga abarwayi bose. Ngo Apollo yari impanga ya Artemis, imana y'abahigi. Mu myizerere y'Abagereki bari baragiye kure, gusa abahinzi bakagira umwihariko wo kugira umubano ukomeye n'imana yabo Demeter, imana y'ubuhinzi n'umusaruro. Ngo iyi mana niyo yatangaga kurumbuka k'ubutaka, ikaba umugenga w'ibihe n'imbuto, igahangana n'ibyonnyi byose, igatanga akanyamuneza ku muhinzi wese wayambaje, akayitambira ingano n'andi maturo azira icyasha. Ngo iyi manakazi ntiyakomokaga kuri Zeus kuko yari mwene Cronus na Rhea mu nkuru ndende nayo twagarukaho. Hari imana izindi mana zose zizeraga. Iyi yari imana inyaruka nk'umurabyo, ikagira ibanga rihambaye. Hermes ngo iyi yaje kwemezwa n'izindi mana ko izaba imana ijyana amakuru yakuye ku mana zose iyajyana ku bantu biturutse ku muvuduko yari yihariye. Hermes ngo yirirwaga izenguruka ku muvuduko kugeza ubutumwa kuri buri mugereki ufite icyo abajije imana ye. Gusingwa ikaba n'inshuti y'abagenzi n'abacuruzi bambukiranya imipaka, ikiharira amabanga yose kandi ikayamira bunguri. Abanyamateka bavuga ko ikorwa ry'amaposta, email na za messenger byose byashingiwe ku nkuru ya Hermes. Umwuga w'ubucuzi ni umwuga uri mu ishesha kanguhe mu myuga yose. Inganda zo gukora ibyuma n'imbunda byose byavutse mu bucuzi bwo gukubita icyuma ku kindi kigahabwa forme kugeza havuyemo igikenewe. Kubera izo mpamvu abacuzi b'Abagereki bari bafite imana yabo yitwa Hephaestus, ikaba imana y'icyuma n'ubucuzi. Iyi ngo niyo yatangaga intwaro ku ngabo no ku zindi mana. Iyi yari umucuzi usumbye abandi ubuhanga, umugangahuzi w'icyuma. Hephaestus yari umugabo w'imanakazi Aphrodite. Gusa nubwo Aphrodite yari mwiza mu guhiga abandi, ariko Hephaestus umugabo yari afite imiterere mibi ku buryo n'izindi mana zamwinubaga. Yemwe na mama we Hera ngo yari yaramuciye biturutse ku miterere itaramunyuraga. Buriya ngo abemera gatama ntibabura guhamya ko ari mu cyurabuhoro, kakaba umutware w'ibyishimo, gusa ngo kakanyobwa n'imfura, wakenderanyije nta kabaraga kakamukoresha ibyamfura mbi kugeza kamukuye mu rungano mu gisebo yirahira ubuziraherezo. Mu bijyanye no kunywa agasembuye Abagereki rero bari abadahigwa, nuko abanywi bose bakagira imana yabo ibarinda ikibi, ikabasayidira kudasitara no kudahomvomvwa ngo bandagare. Dionysus yari imana y'umuvinyu. Mu 1972 Dr. Rose Peffer nibwo yicaye asobanura inyandiko z'umufilozofe Friedrich, maze akuramo igitabo yise Friedrich Discipline of Dionysus. Ku rupapuro rwa 216 agaruka ku miterere y'iyi mana y'agatama. Ati Dionysus yagiraga amahane bisa n'ibisazi bidashira, gusa igatanga umunezero w'ikirenga, ikaba umugenzi w'abanywi karahabutaka, ikaba umugenga w'uburo, ingano n'ibivamo agasembuye byose. Muri izo mana zose duciyemo z'Abagereki mu mimaro itandukanye n'ibirango byihariye, usubiye muri bya bitekerezo by'Abanyamisiri watangara zose ugiye uzisangamo. Nk'ubwo Abanyamisiri nibo bambere badukanye imana y'ubuhigi bakayita Bastet, bari bafite kandi imana yo kwandika n'ubugeni bubishingiyeho, ku buryo bemera ko ari nayo yadukanye inyandiko wumvise yitwa hieroglyph.
iyi mana ikitwa Thoth, mu gihe Ptah yari imana y'ubwubatsi, ubucuzi n'ubugeni bwabyo. Gukomeza, ahubwo twarabivumbuye ko byose byavuye mu Misiri byambukiranya mu Bugereki, ari nako mu myemerere ya Buddhism na Hinduism yo muri Aziya nabo baje kugira imana nk'izo mu mimaro ihwana neza n'iyo twavuze. Nk'ubwo dufatiye urugero rwa Hinduism, bagiraga imana yitwa Ganesha, ikaba imana y'ubwenge n'intsinzi. Shiva yari imana y'urugomo, urupfu, gusenya n'ibindi. Rama na Vishnu ikaba imana y'ukuri n'ubushishozi, noneho Lakshmi ikaba imana y'ubutunzi no kuronka. Ahubwo tutagize ubute tukerekeza muri Amerika yo hambere, mu baturage bo hambere bo muri Amerika Latine bitwa Abamaya, naho uzahasanga imana zihwanisha n'iz'Abanyamisiri, Abagereki n'abo Banyaziya. Nk'ubwo Abamaya bari bafite imana Itamina, iyi bayisengaga nk'imana y'ikirere, ubuhanga n'ubugenzuzi bw'ibibera byose mu isanzure, ukagerekaho kugenzura izindi. Kandi nk'uko byari bimeze kuri Zeus na Osiris, iyi nayo yari ifite umugore akaba n'umugabekazi w'izindi mana akitwa Ixchel, ndetse nabo bari bafite imana y'icyago, urupfu, amahane n'urugomo neza nka Seti na Poseidon, iyi bakayita Apush, bakongeraho no guhurira ku mana y'intambara yitwaga Burk-Chabtan. Tutiriwe turondora ahubwo tukihuta dusoza ngo tujye no mu tundi turimo, twakwibaza tuti niba ibitekerezo by'imana bihurirwaho ugasanga ibivugwa kuri Krishna w'Abahinde biza bikagera no kuri Zeus w'Abagereki, gukomeza ku mavuko ya Horus mu Misiri kuko byemezwa ko nawe yavutse mu buryo bumwe butangaje nk'ubwa Yesu, ukajya kubamaye muri za Amerika no ku yindi migabane yose y'isi, usanga bafite ibitekerezo bimwe, ariko byose bigashingirwa ku by'Abanyamisiri kuko ibyabo nibyo byaje mbere y'abandi bose kugira ngo abandi babimenye. Bagiye bajya kubyiga mu Misiri nk'uko twanabigarutseho mu kiganiro kirambuye twise ngo dore impamvu abategetsi ba Afurika bajyana abana babo kwiga hanze. Uburezi ni igikoresho cy'ubukoroni. Rero twaje kugera hano dute aho dufite imana nk'uko bivugwa muri Bibiliya na Korani. Aha mu buryo bw'amateka nk'uko byemezwa na Dr. Michael B. Handley waminurije muri kaminuza ya Cambridge, ngo iyo bigeze kuri iyi ngingo aba umuziranenge kuko yabihariye ubuzima bwe. Ejo bundi mu 2022 yamurikiye isi igitabo yise Yahweh Among the Gods. Iki rero gicishijemo amaso witonze nk'urya amafi, usanga yemeza ko inzira twanyuzemo mu Misiri, Ubugereki, Ubuhinde, Abamaya n'ahandi kuyo ariyo ntangiriro ya byose kugira ngo byose bize kubyara ibyo twabonye ngo bishingiye ku banyapolitike bifuje guhuriza ku kintu kimwe kandi gifitiye inyungu bona sosiyete muri rusange. Dr. Handley yemeje ko mu gihe gishyira ikinyejana cya mbere nyuma y'uko abahanga nka ba Socrate, Plato na Aristote bamaraga kwerekana ko ibyo kwizera Imana ifatika ari ubuswa n'ibintu buri wese byamworohera, nibwo haje kumenyekana ko ubwoko bw'Abayahudi bo babivumbuye mbere y'abandi bakadukana Imana itagaragara, ntifatike, ntihagire n'uwayitangaho igitekerezo kuko yabitaboneka nk'izo za Zeus, Horus n'izindi zabonwaga mu bibumbano. Ngo nk'uko n'ahandi hose bari bafite uko bemera imana zabo, Abayahudi bo badutse bemeza ko ahubwo Imana ari ibanga ritazwi n'uwari we wese, igatura hatazwi mu bubasha butagira iherezo, ngo iyo Mana niyo yacuze ibyo tubona ku isi byose nk'uko twabibwiwe muri Theogony, Iliad, ndetse iyo Mana y'Abayahudi bakemeza ko ari umwami w'izindi mana n'ibihumeka byose yewe n'ibidahumeka. Bemeje bashize amanga ko iyo Mana biherereye hose ifite jomeri ireberamo ibibera ku isi n'abari ku isi. Muri izo ntekerezo zabarizwaga mu mico yabo gusa, banemeza ko iyo Mana yabo ifite umwanzi ukomeye uhambaye ariyo Satani, ariko bagapfa ubutegetsi nk'uko no mu Misiri Seti na Osiris, cyangwa mu Bugereki Zeus na Tatani, kimwe no mu Buhinde Krishna afatanyije n'Imana Balaram nabo barwaniye ubutegetsi na Yadavas. Ibyo rero ngo niko n'Abayahudi baje kwemeza ko no mu byabo ariko byagenze. Nyuma yaho gato haje kwaduka umusore nk'uko Horus yaje, Zeus na Krishna. Uyu musore w'Abayahudi nawe yemejwe ko ari we muhungu w'iyo Mana y'Abayahudi ku buryo yaraje mu rugendo rwo gucungura no kurinda abantu be. Si ibyo gusa kuko mu mbwirwaruhame ze nyinshi nk'uko bigaragara mu gitabo cya Bibiliya, yavuze ko yaje gutabarira hafi ubwoko bwe kuko ngo bwari bugiye guhura n'ibihano isi yari agiye kubugenera biturutse kuko utamwubaha no gukurikira wa mwanzi we twita Satani. Gusa wibuke ko byose byari ibitekerezo rwagati mu gace gato ka Yudeya, mbega ngo byari imico y'itsinda rito ry'Abayahudi kuko kugezana n'ubu muri aka gace babifashe nk'ubutekamutwe. Nk'uko mwagenda munabisoma no mu gitabo cya Bibiliya, Abayahudi benshi ntibigeze bemera Yesu. Ubwoko n'ubutaka bw'Abayahudi byari byarigaruriwe n'ubwami bw'Abaromani. Abategetsi bako gace ka Yudeya bagenderaga ku mategeko ya Roma, ntibaje kuvuga rumwe n'uwo musore, dore ko yaje avuga ko ahubwo ari we mwami, akabihura avuga ko ari umwami w'abami. Ibyo bifate nk'uwakaduka mu gihugu cyawe avuga ko ari we perezida, akongeraho ko ari we mugenga we biriho, noneho agatangira kuvuga ko amafaranga rubanda batagomba kuyakoresha, akajya mu isoko agasandaguza ibicuruzwa, akavuga ko iyo ngiyo ari inzu ya se, n'ibindi byinshi nko gutegeka abaturage kugaburira abantu be, mbese nk'uko mwagiye mubikurikira mu nkuru ya Yesu.
Bidatinze yashinjwe n'ubutegetsi bw'intara ya Yudeya kugumura rubanda, kwiha ububasha adafite no kwiyitirira ubwami, urugomo, gushinga agatsiko k'abigometse, kwangiza ibikorwa bya rubanda, kugandisha rubanda no kubashishikariza kwigomeka ku butegetsi buriho bagambiriye imigumuko n'ibindi byaha, nk'uko mu 2000 umwanditsi Muzolewa yabigarutseho mu gitabo cyitwa The Great Being. Nyuma yo kuburanishwa kuri ibyo byaha akanaburana nabi nk'uko bigaragara muri Bibiliya mu gitabo cya Matayo igice cya 27 umurongo wa 11, umucamanza mukuru wari n'umwami Pilato yaramubajije ati, ni wowe mwami w'Abayuda? Undi turabyivugiye. Ibyo byakurikiwe nuko bamushinjaga babaye benshi n'ibimenyetso biri hose birangira hanishijwe igihano cy'urupfu. Nkuko n'ubundi rero wari umuco, uwakatiwe igihano nk'icyo yashyirwaga ku biti bibiri bikoze nk'umusaraba, igihano kigashyirwa mu bikorwa. Nyuma y'urupfu rw'uyu musore w'umubaji, inshuti ze nabo mu bwoko bwe bari mu buretwa bw'Abaromani babonye ubwitange n'ishyaka yagaragaje mu kurengera ubwoko bwabo n'umuco, maze batangira kugendera ku bitekerezo bye nyuma yo kubiteranya n'ibifitanye isano nabyo byabarizwaga muri ya myemerere yabo n'umuco bwite bari bihariye. Kuko bari baramutaziriye akazina ka Kristo, abamukurikiye nabo biswa abakristo, nkuko n'ubundi abakurikira ibitekerezo by'umuntu runaka bamwiyitirira, nk'ubwo muza abaruteri bagendera ku bitekerezo bya Martin Luther, abasokratiki bagendera kuri filozofi za Socrate ndetse n'abandi. Gusa abo bakurikiye Kristo bo bahise bafatwa nk'udutsiko tw'amabandi yigometse ku butegetsi bw'Abaromani, kuko aribwo bwagengaga hafi Uburayi bwose, maze bahigirwa kutabura, abafashwe bagahita batwikwa mu mavuta, abandi bagacibwa imitwe, bagahabwa intare zishonje, hari n'abagiye babambwa nka shebuja wabo. Nk'uko umwanditsi Peter G. Leitert yabigarutseho, ngo mu kinyejana cya 4 nyuma y'urupfu rwa Yesu, mu bwami bw'Abaromani hari ibibazo uruhuri, ngo haje kwima umwami witwa Konstantino wa mbere, maze abona ko ubu bukristo hari icyo bwamumarira muri politike ze zo kwigarurira imitima ya rubanda, dore ko ubwami bwari buraye buri buhanguke bitewe n'ibibazo nko kutumvikana, intambara, imyitwarire mibi ya benshi ndetse n'ibindi. Nibwo rero muri 325 yateranyije inama yiswe Nisea, atumizamo abahanga muri bya bitekerezo bya Kristo, imico y'Abayahudi, abanditsi b'ibitangaza icyo gihe, abahanga mu by'imitekerereze n'abanyapolitike bashinzwe igenzura mitekerereze n'imisengere, maze birangira bemeje ko imisengere ishingiye ku bitekerezo bya Kristo yemerewe gukorera mu Baroma, kandi abaturage bagashishikarizwa kubigana. Kuva ku rupapuro rwa 233 rw'igitabo Defending Constantine, umwanditsi tuvuyeho yahamije ko ikintu umwami Constantine yashakaga ngo nuko habaho Imana igenzura isanzure, ariko ngo rubanda nabo bakemera ko we abo umwami w'ibisigaye mu isi. Icyo rero umwanditsi yakise One God, One Emperor, Imana imwe n'umwami w'abami umwe. Ikindi cy'ingenzi ngo nuko muri iriya nama basanze gushyira ibyo bitekerezo mu Baromani byari gutuma batuza, bakayoborwa neza kandi bakagendera ku murongo umwe wa leta mu bwitonzi bwa butama. Bahise bakusanyiriza hamwe inyandiko zigaruka ku mateka ya Kristo, ibyemezwaga nk'amateka y'Abayahudi n'ubuzima bugoranye banyuzemo nko kujyanwa bunyago mu Misiri, ibitabo by'abahanga muri ubwo bwoko byanditswe kera, ibitekerezo bikakaye by'abami babo nka ba Salomo, indirimbo zimwe z'abahanzi babo bakomeye ndetse n'imivugo n'imigani yari isanzwe mu mico gakondo yabo, byose bajonjoramo ibyari kubafasha mu mitegekere, maze babikoramo ikusanyirizo ry'ibitabo ryitwa Bibiliya, ubu twabemera twita igitabo gitagatifu cyahumetswe n'Imana ikabinyuza mu bantu. Gusa uburyo bw'amateka ya nyayo atarimo iby'imyemerere bikaba ibyo wumvise, ariko Kiliziya yakunze kubihisha no kutifuza uwabigarukaho. Kuva ubwo rero ubukristo bwahise butangira kuba umuco rusange mu Baromani, noneho biza no kubitegeko mu bice byose Abaroma bari barafashe, bituma kubaha izo nyigisho bikorwa mu buryo umutagatifu w'umugereki witwa Irenaeus yari yarigishanyijemo igitugu mu kizwi muri filozofi nka dogmatism, aho ukurikira ibitekerezo ntacyo urengejeho, udatekereje, yewe bitari n'amahitamo yawe, ahubwo bigashyirwa mu bikorwa mu icengezamitekerereze itanagibwaho impaka biturutse mu kuba ukwigisha bagusumbya imbaraga. Si ukwizera gusa, kuko kugeza n'ubu Bibiliya yigishwa mu buryo nk'ubwo bwa dogmatism, kuko kuyihakana, kutayemera no kuyijyaho impaka bifatwa n'abayemera nko gukora icyaha, kirazira, n'ikosa ryakugeza mu bihano nko kurimbuka, nk'uko bamwe bagiye babimbwira mu biganiro nk'ibi byatambutse. Ngo icyo gukora ni ugukurikiza itegeko nshinga ry'Imana y'Abayahudi, ari nacyo natwe twaje kwemera, ugakurikizaho kuganira nayo, uyisaba imbabazi, uyisaba kugufasha, unayihakwaho mu byitwa gusenga. Ibi byo mu gisobanuro gihwanisha, nk'uko abahanga muri byo nka Kevin Barth yabishushanyije mu nyandiko Pursuing Intimacy with God, ngo gusenga bisobanurwa gutya: gusenga ni ukwiyambaza ikinyabubasha runaka cyizerwa n'ugisenga, uwakizera ko kimufiteho imbaraga n'ubushobozi bwo gukemura ibibazo, cyane cyane ibyo we atabasha kwikemurira. Usenga abanza kwemeza ubwonko bwe ko icyo kinyabubasha kimufiteho ibisubizo byose, abanza kandi kwiyumvisha ko ubuzima n'ubugingo bye biri mu maboko y'icyo kinyabubasha. Ubwo wabikora gutyo, nawe ukazarya amafi y'ubuntu, amafiriti n'umunezero utagira ikigereranyo twese dutegereje ngo kuzasanga mu gihugu cyitwa ijuru ry'Abakristo, Jannah rikaba ijuru ry'Abayisilamu bizera ko bazataha, naho Ababudiste bo bakajya kure bavuga ko bazataha mu majuru 33, gusa ngo iryitwa Nirvana ryo rikaba gahebuzo kurusha ayandi.
Abahinde bo ngo bazerekeza muri Hinduism yabo mu majuru 7 yitwa Svarga, Abashinwa bo ngo bazigira muri Tian. Gusa bose bagahuriza ku mafu, amafufu, amahundo n'amahumbeza azabahunitse muri ibyo bice, buri wese yemeza ko nta kabuza ariho azaba ari, ariko abataremeye nk'uko yemeye ngo ntibazahasunutse amazuru, ahubwo ngo bakazatwikwa bagashirira byo kubabara bitarigera bibaho. Nyabuneka buri wese uko yemera azagira iherezo ryiza. Bye.